ugutembera kw'amaraso y'uruhinja bitandukanye cyane no kugenda kw'amaraso y'umuntu mukuru. Cyane cyane bikaba biterwa n'uko ibihaha by'uruhinja bidakoreshwa kugeza igihe ruzavukira. Ahubwo uruhinja rubona oxygen n'intungamubiri ziva kuri nyina binyuze mu ngobyi. Mu kiganiro twabagejejeho ubushize dusobanura uburyo umwana akura ari mu nda mu gihe cy'amezi 9, hari umuntu wagize ikibazo aratubaza ati: ese intungamubiri zibasha kugera gute ku mwana zivuye ku mubyeyi? Akaba ariyo mpamvu rero twateguye iki kiganiro kugira ngo tubasobanure neza uburyo intungamubiri ziva ku mubyeyi zikabasha kugera ku mwana. Kugira ngo habeho gutwita cyangwa gusama, intanga nzima igomba guhura n'intanga ngore cyangwa se ovum mu muyobora ntanga w'umugore, aho twita muri fallopian tube. Gusama bibaho nyuma y'uko intanga ngabo ihuye n'intanga ngore. Kuguhura bikaba biba nyuma y'iminsi 14 nyuma y'uko umudamu abonye imihango, hanyuma bigakora zygote cyangwa se intanga ngore yabanguriwe. Intanga ngore yabanguriwe cyangwa zygote itangira kugenda yigabanyamo inshuro nyinshi kuko igenda yerekeza aho izafata ku muri nyababyeyi. Mu gihe cyo guterwa, zygote ihinduka urwego rw'ingirabuzima fatizo zikikije umwobo bita blastocyte. Uru rukuta rwa blastocyte ruba rufite ingirabuzima fatizo imwe usibye inkingi ya embryonike cyangwa se izavamo urusoro ifite serire 3 cyangwa 4. Nyuma y'iminsi 6 habayeho gusama, blastocyte ifata umurongo wa nyababyeyi. Ubusanzwe ni hafi y'isonga. Ubu buryo bwitwa implantation. Iyi implantation cyangwa se uburyo bwo gufata kwa blastocyte birangira hagati y'umunsi wa 9 ndetse n'umunsi wa 10. Iyi blastocyte ibigizwe n'utugingo ngengabuzima tw'imbere ndetse n'utw'inyuma. Aho tugingo ngengabuzima tw'imbere mu gice cyijimye gikura mu rusoro, hanyuma ingirabuzima fatizo zo hanze zikinjira mu rukuta rwa nyababyeyi hanyuma zigakuramo ingobyi. Igice cy'ingirabuzima fatizo kitwa trophoblast. Iyi membrane ikaba ikora isakoshi ya amniotique ikubiyemo igitekerezo cyangwa se ijambo rikoreshwa ku bikomoka kuri zygote mu rwego urwo ari rwo rwose. Iyi ngobyi itanga imisemburo myinshi, urugero chorionic gonadotropin hormone, iki gihe ikaba ibuza intanga ngore kuba yakomeza kurekura amagi. Hakaba hari n'imisemburo umurera ntanga ngore utanga arimo nka estrogen ndetse na progesterone ubudahwema, kandi ikaba itwara oxygen n'intungamubiri kuva kuri nyina kugera ku mwana, ndetse n'ibivuye ku mwana bikaba bibasha gusohoka binyuze muri iyi ngobyi bigasubira muri nyina. Zimwe mu ngirabuzima fatizo ziva muri iyi ngobyi zirakura zikaba igice cy'inyuma cyangwa se chorion, nkuko twari tumaze kubibona, gikikijwe na blastocyte ikura. Izindi serire zigakuramo ibice by'imbere bya membrane cyangwa se amnion bigize isakoshi ya amniotic fluid. Iyo sakoshi ikorwa ku munsi wa 10 kugeza ku munsi wa 12. Iyi sakoshi ya amniotic fluid yuzuza amazi meza kandi yaguka kugira ngo itwikire urusoro mu gihe rurimo rukura, bityo rukareremba muri ayo mazi. Icyiciro gikurikira ni gukura k'urusoro cyangwa se ukubaho k'urusoro. Rukaba rukurira mu masaho cyangwa se amniotic fluid munsi y'umurongo wa nyababyeyi ku ruhande rumwe. Icyiciro kirangwa no gukorwa kw'ingingo nyinshi z'imbere n'uburyo bw'imiterere y'umubiri. Ibice byinshi bitangira gukorwa hashize ibyumweru 3 nyuma yo gusama, bingana n'ibyumweru 5 byo gutwita, kuko abaganga batangira kubara gutwita kuva ku munsi wa mbere w'imihango ya nyuma y'umugore. Ubusanzwe ni ibyumweru 2 mbere yo gusama. Muri iki gihe urusoro rurambuye ubanza kwerekana imiterere y'umuntu. Nyuma yaho gato agace kazahinduka ubwonko n'umugongo cyangwa se neurotype gatangira gukura. Umutima hamwe n'imiyoboro y'amaraso bitangira gukura nko ku munsi wa 16. Umutima utangira kuvoma amazi mu mitsi y'amaraso ku munsi wa 20, hanyuma serire ya mbere itukura igaragara ku munsi ukurikira. Imiyoboro y'amaraso ikomeza gukura mu rusoro no mu ngobyi cyangwa se placenta. Hafi ingingo zose ziba zarakozwe nyuma y'ibyumweru 10 nyuma yo gusama, bingana n'ibyumweru 12 byo gutwita. Ubwonko n'umugongo bikomeza gukora no gukura mu gihe cyose utwite. Imikorere mibi myinshi cyangwa se inenge yavutse ibaho mu gihe ingingo ziva. Muri iki gihe urusoro rwibasirwa cyane n'ingaruka
z'ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Ku bw'ibyo, umugore utwite ntagomba guhabwa urukingo rwa virusi nzima cyangwa se gufata imiti iyo ari yo yose, keretse bibaye ngombwa ko mu rwego rwo kurinda ubuzima bwiwe. Mu mpera z'icyumweru cya 8 nyuma yo gusama ibyumweru 10 byo gutwita, urusoro rufatwa nk'inda. Muri iki cyiciro, ibice by'umubiri biba byaramaze gushingwa, bigakura kandi bigatera imbere. Mu gihe cy'ibyumweru 12 byo gutwita, uruhinja rwuzuza nyababyeyi yose. Mu byumweru bigera kuri 14, igitsina gishobora kumenyekana. Mu byumweru bigera kuri 16 kugera kuri 20 mu bisanzwe, umugore utwite ashobora kumva mwana arimo agenda cyangwa se akumva akantu kameze nk'akayoka kagenda mu nda. Abagore batwite birenze rimwe mu bisanzwe bumva kugenda mbere y'ibyumweru 2 mbere y'abagore batwite bwa mbere. Mu byumweru bigera kuri 24, inda iba ifite amahirwe yo kubaho hanze ya nyababyeyi. Ibiha bikomeza gukura kugeza igihe cyo kubyara. Ubwonko bukusanya selile nshya mu gihe cyo gutwita no mu mwaka wa mbere w'ubuzima nyuma yo kuvuka. Ingobyi nk'uko insimburangingo ikura, irambura umusatsi muto nka projection twita viri mu rukuta rwa nyababyeyi. Ibi bikaba bimeze nk'igiti gifite amashami menshi. Iyi gahunda yongerera cyane ahantu ho guhurira hagati y'urukuta rwa nyababyeyi n'ingobyi, kugira ngo intungamubiri n'ibikoresho byinshi bishobore guhanahana hagati y'ingobyi n'umubyeyi. Ingobyi iba yarakozwe neza mu gihe cy'ibyumweru 18 kugeza ku byumweru 20, ariko igomeza kugenda ikura mu gihe cyose utwite. Kugeza mu gihe cyo kubyara, iyi ngobyi ikaba ibasha gupima byibuze amagarama 500. Ntabwo twirirwa tuvuga ibintu byinshi, reka twitangirire ikiganiro nk'uko twababwiye ko tugiye kubasobanurira neza uburyo intungamubiri zibasha kuva ku mubyeyi zikagera ku mwana. Twabanje kubanyuriramo bimwe mu bice by'ingenzi turibuze kugenda tugarukaho kugira ngo mubyumve. Uburyo bwo kuzenguruka mu nda itandukanye cyane cyane n'uburyo bwo kuzenguruka tugeze ku bantu bakuru. Ubu buryo bukomeye butuma uruhinja rwakira amaraso ya oxygen hamwe n'intungamubiri ziba ku mubyeyi cyangwa se mu ngobyi binyuze muri placenta. Izwe n'imiyoboro y'amaraso iri mu rureri cyangwa se umukondo urimo imiyoboro 2 y'imijyana ndetse n'umuyoboro umwe w'umugarura. Bitewe n'uko ibice by'umwana biba bitarakura neza, amaraso ntago akenera kuba yabanza kujya mu bihaha ndetse no mu mwijima. Bityo rero amaraso ntago akenera kunyura mu bihaha, ahubwo anyura muri shunt yitwa foramen ovale, akava mu mutima w'iburyo akajya mu mutima w'ibumoso. Hanyuma nanone amaraso ntago akenera kunyura mu mwijima, ahubwo anyura muri shunt yitwa ductus venosus, bityo agakomeza ajya mu mutima. Aho kugira ngo amaraso ajye mu bihaha kugira ngo ajye kuyungurwa cyangwa se gufata oxygen, amaraso ahita anyura mu cyo twita ductus arteriosus, hanyuma agasubira mu cyo twita aorta, agasubira mu ngobyi, bityo agahita ajya mu mubyeyi. Tugarutse gatoya ku muntu mukuru, ho bitandukanye cyane n'ibiba ku mwana, kuko ho amaraso abasha kujya mu bihaha hanyuma agafata oxygen akabona kugaruka mu mutima. Ni ukuvuga ngo ku muntu mukuru uburyo biba bimeze, amaraso yinjirira mu buryo, hanyuma yamara kwinjira akabasha kujya mu bihaha, yamara gufata oxygen akagaruka mu bihaha by'ibumoso, aho abasha gupompwa cyangwa se akoherezwa mu bice bitandukanye by'umubiri. Umwana we azabona amwe kuri aya maraso yageze muri aorta. Aya maraso akaba azabasha kwinjira anyuze avuye mu mubyeyi akanyura muri ya placenta, bityo akinjira mu ngobyi y'umwana, hanyuma akinjira muri wa mugarura twabuze zabasha kwinjiza amaraso mu mwana cyangwa se iyo twita umbilical vein, umujyana w'urureri. Hanyuma namara kwinjira azagenda anyure ku mwijima akoresheje iriya twabonye yitwa ductus venosus, hanyuma akomeze umutima w'iburyo, hanyuma ahite ajya ibumoso, bityo ajye mu bice bitandukanye by'umubiri. Mu kugaruka rero amaraso ntabwo azakenera gusubira mu bihaha, ahubwo azahita anyura icyo twita ductus arteriosus, hanyuma yongere yisubirire muri ya mijyana y'urureri, hanyuma asubire muri mu ngobyi. Muri makeya rero, umutima w'umwana ukaba utangira gutera byibura ku munsi wa 22, ukaba uri gutangira gukora. Ibi byerekana ko umwana atangiye kwakira amaraso ndetse n'izindi
Muri make rero ingobyi ikaba ibasha guhuza umwana ndetse n'urukuta rw'abyeyi bityo bikaba bituma oxygen ndetse n'izindi ntungamubiri ziva kuri nyina w'umwana akabasha kugera mu mwana. Amaraso atwaye oxygen aturuka kuri nyina w'umwana akanyura mu gice cyo hasi cyangwa se muri vene zo hasi cyo kwakita nka vena cava cyangwa se inferior vena cava, hanyuma bikazenguruka umwijima bikoresheje actus venosus, hanyuma bikabasha kwinjira mu mutima cyangwa se muri right atrium. Bitewe nuko amaraso agera muri mu mutima w'iburyo cyangwa se muri right atrium afite umuvuduko mwinshi cyane, bituma amaraso ahagarikwa gukomeza kujya muri right ventricle, bityo akanyura mu cyo twakita nka foramen ovale kiyafasha guhita agera mu mutima w'ibumoso. Nkuko bisanzwe iyo amaraso amaze kugera mu mutima w'ibumoso, icyo akora nuko anyura muri aorta cyangwa se mu mujyana abasha kugaburira umubiri wose. Hanyuma amaze kugera mu mubiri wose, amaraso akenera kuba yagaruka, ariko mu kugaruka ni ukuvuga ngo ibihaha biba bifite ubwirinzi bukomeye cyane bwo kurwanya amaraso kuba yajyayo, bityo amaraso akaba asubira muri aorta cyangwa se muri descending aorta anyuze mu cyo twakita ductus venosus, hanyuma akanyura muri ya mijyana y'ururiri agasubira mu ngobyi, hanyuma suhukire mu mubyeyi. Hanyuma rero mu gihe cyo kuzenguruka kw'amaraso, kuko twayibonye uruhande rw'iburyo bw'umutima ruba rufite umuvuduko mwinshi kuruta uruhande rw'ibumoso, iritandukaniro ry'umuvuduko rikaba ryemerera izi shansi kuba zakomeza gufungura kugira ngo amaraso atazajya abasha kuba yajya mu bice bitandukanye harimo n'ibihaha. Iyo umwana amaze kuvuka rero cyangwa se afashe umwuka wa mbere, iki gihe izi shansi cyangwa se imiyoboro irafunga, amaraso agatangira gutembera mu bihaha, umuvuduko wo mu mutima w'ibumoso ukiyongera cyane kurusha iburyo, nk'igisubizo nuko izi shansi zafunzwe. Ubusembwa bw'umutima buvuka iyo izi shansi zananiwe gufunga nyuma yo kuvuka. Umwe muri ubu busembwa ni uko umwana ashobora kugaragara asa nk'ubururu mu gihe cyo kuvuka, hakabaho ukwihinduranya kw'imiyoboro minini ndetse n'ibindi bitandukanye, nk'uko tuzabibasobanurira mu kiganiro cy'igice cya gatatu bivuga ubusembwa abana bavukana. Nk'uko twari twabibabwiye cyangwa se twababwiye ko tugiye kubasobanurira uburyo intungamubiri zibasha kugera ku mwana, ndagira ngo mbabwire yuko twabonye uburyo amaraso cyangwa se n'izindi ntungamubiri zibasha gutambuka zikava ku mubyeyi zikabasha kwinjira muri placenta cyangwa se mu ngobyi, bityo bikaba byagera mu mwana binyuze mu rurere. Turiya ni utuntu duto cyane tubasha gutambuka, ntabwo ariko ibintu byose bibasha gutambuka. Nta nubwo amaraso y'umubyeyi ariyo atambuka hariya, ahubwo ni ukuvuga ngo amaraso y'umwana aragenda agasubira mu mubyeyi akafata oxygen hanyuma akazagaruka. Akaba niyo mpamvu iyo umubyeyi afite nka virusi itera SIDA cyangwa se n'izindi virusi, bitewe n'uko ari nini zitabasha gutambuka ngo zibashe kugera cyangwa se zibashe kwinjira muri iriya ngobyi, ntabwo zibasha kwinjirana n'amaraso aje kugaburira umwana. Ariko uko twagiye tubibabwira mu biganiro byatambutse, hari ibintu bimwe na bimwe ushobora kuba wakoresha bikaguteza ibibazo bikomeye cyane, ndetse bikaba byateza n'umwana ibibazo bikomeye by'umwihariko. Bimwe muri ibyo bibazo harimo nko kuvamo kw'inda, kuba umwana yazavukana ubumuga bugiye butandukanye twagiye tubabwira, ndetse n'ibindi byinshi. Muri ibyo bintu rero ushobora kuba wakoresha bikaba byarenga iyi ngobyi kinjira mu rurere bikagera ku mwana, harimo nko kunywa inzoga, gukoresha itabi ndetse n'ibindi biyobyabwenge bikomeye cyane. Si ibyo gusa, kuko hari n'ibyo kurya bimwe na bimwe ushobora gukoresha bigateza umwana ibibazo bitewe n'ubwoko bw'indwara ibyo byo kurya bikunda kuba. Abantu bakunda kurya inyama cyane ukunda gusanga biteza umwana ibibazo mu gihe izo nyama zitahiye neza, bityo bikaba byazongera amahirwe yo kuba bifite amamikorobe atandukanye by'umwihariko nk'iyo twita toxoplasma gondii ikunda kurenga iyi ngobyi. Muri makeya rero, uyu munsi turebeye hamwe uko amaraso abasha kuva ku mubyeyi ndetse akagerera ku mwana, turebera hamwe uko ugutembera kw'amaraso mu mwana bitandukanye no gutembera kw'amaraso mu mukuru, ngira ngo abantu bose basobanukiwe, kandi bashishikariza kugira ngo mukore subscribe ikiganiro cy'ubutaha kitazabacika. Turabakunda cyane. N'iki kiganiro mwari kumwe nanjye Munyanza Stefano.